ndaza kuvuga iki gitabo mu magambo atatu gusa ndavuga amategeko mvuge ubuntu bwo kwizera nyine hanyuma mvuge n'imirimo ayo magambo atatu ni epicentre ya kiriya gitabo amategeko ubuntu tubonera muri Yesu unyuze mu kwizera ndetse n'imirimo ayo magambo atatu nicyo kiriya gitabo muri rusange hariya naberetse urwego nashidabishanyije n'umuntu ugerageza kujya ku mana kujya mu ijuru akurikije amategeko mzita kurira urwego ni nko kurira urwego ngo uzagende muri bukumunara wibabeli ugera ahantu ugera ku mana hano nabantu bavuga ngo tuzitwararika tuzakora imirimo tuzagenda neza tuzibungenga tuziya discipline kugeza igihe imana ibona yuko tubikwiriye ikaduheza ijuru iyo ni shusho ya mbere yo hejuru iyo hasi nabantu nanone bakoresha ubuntu bw'imana ariko uko babuvuga bugasa nkaho boheburuha abantu mu muriro kubera yuko bushingiye ku bumenyi butari bwo cyangwa bushingiye ku gusobanura ibyanditswe mu buryo butari bwo reka mvuge slide ikurikira mvuge utuntu dukeya usomye ibyanditswe navuga byinshi bibiliya byose igenda bigarukaho hari bitabo bimwe nk'icy'abaheburayo icy'abaroma simbivuga byose nahisemo gusa ibyanditswe bine biri hano igitabo cy'abaroma igice cya kane umurongo wa kabiri ugera ku wa gatatu abagalatiya igice cya kane umurongo wa cumi na gatandatu aya yombi ni amagambo ya Pawulo niwe wandikiye abaroma niwe wandikiye abagalatiya hanyuma nze kuvuga no mu rwandiko rwa Yakobo iriya mirongo ibiri impamvu nahisemo iriya mirongo nuko usangamo ariya magambo uko ari atatu usangamo amategeko ugasangamo ubuntu ugasangamo n'imirimo ntavuze amagambo menshi kubera yuko naje kubwiriza kimwe mu bibazo bikomeye ku bijyanye na ziriya iriya mirongo ya Bibiliya usomye mu Barumi igice cya kane umurongo wa kabiri aravuga ngo iyaba Aburahamu yaratsindishirijwe n'imirimo abafite icyo yirata ngo ariko Aburahamu yizeye Imana bimuhanyiriza gukiranuka usomye icyo kintu uhita wumva yuko imirimo itazamo wasoma nanone mu Bagalatiya kabiri cumi na gatandatu kavuga ngo umuntu ntatsindishirizwa n'imirimo aya nabyo murabyumva simbitindaho cyane ko ahubwo atsindishirizwa no kwizera wasoma Yakobo ukagira ngo arabavuguruza cyangwa aravuguruza Pawulo Yakobo rero mu gice navuze cya kabiri umurongo wa makumyabiri na rimwe haravuga ngo sokuru ntiyatsindishirijwe n'imirimo nk'ubwo yatangaga Isaka akavuga nanone ngo mubonye yuko umuntu atsindishirizwa n'imirimo adatsindishirizwa no kwizera gusa impamvu nahisemo ibi byanditswe mu mwanya wose nagiye nganira n'izo teams n'ubushakashatsi nagiye nkora nyuma nasanze bimwe mu bice bikomeye abantu bajyamo impaka harimo bino reka abereke slide ikurikira mvuge nk'ibintu nka bitandatu cyangwa bitanu bigenda bigarukamo icya mbere harabakubwira ngo dukizwa ku bw'ubuntu bwonyine birumvikana cya kabiri bakavuga ngo ego ni ubuntu ariko hazamo n'imirimo ni ukuvuga ngo ni grace plus works bakabishingikiriza kuri kira cyanditse cyo muri Yakobo cya gatatu arabigisha ubuntu nka license cyangwa nk'icyangombwa umuntu yaheraho akora ibyaha nigeze kubivuga hano umusore yigeze kubwira mugenzi we aramubwira ngo nta kintu na kimwe atagikora ngo kubera yuko kuva kijijwe ibintu byarangiye nta mpamvu yandikiwe ijuru zararangiye simbivugaho cyane n'ibizo twagiye duhura nabyo ikindi hari icyo bita eternal security of believers abantu bakwiye ndetse umuntu wakijijwe yatakaza agakiza cyangwa ntiyagatakaza icya gatanu ni agaciro k'imirimo myiza kugira ngo ndatsinda slide ikurikira nashatse kugereranya gatoya amagambo ya Pawulo n'amagambo ya Yakobo muri ya byanditswe icya mbere Pawulo yakundanaga abantu bigira intungane abaroma
niyo yari objectif ya kiriya cyanditswe ciwe yabwiraga abantu yuko udashobora kwitwararika ngo wibugenge ngo witware neza ku buryo wubahiriza standard zo gukiranuka kw'Imana ica kabiri nkiraho ngaho Yakobo we yandikiraga abantu bavuga kwizera ariko kutagaragara mu bikorwa babi professor ariko batabipratika murumva yuko audience babwiraga zitandukanye cya kabiri Paulo avuga uburyo rucindikirizwa imbere y'Imana hanyuma Yakobo we yavugaga uburyo kubera gutsindishirizwa tugomba no gukora kubera yuko uwatsindishirijwe abana none afite agakiza kagomba kugaragara mu buzima busanzwe bwa buri munsi Paulo abuza abantu gukora imirimo bumva yuko barimo bagura agakiza canga bagura ubwami bw'Imana canga bagura gukiranuka Yakobo we akabwira abantu gukora imirimo ishamikiye kugakiza bahawe umuntu wahawe agakiza logiquement umuntu wakunzwe cyane uzi ikiguzi Yesu yatanze yagombje gukora cyane kuruta utarabisobanukiwe Paulo abuza abantu gukora bigamije kugura ubuntu bw'Imana Yakobo akabwira abantu gukora kubera urukundo rw'Imana murumva yuko utabumvise neza wagira ngo baravuguruzanya ariko muje ukuri audience ziratandukanye nibyo bavugaga biruzuzanya kuruta uko abantu babitekereza ubureri iki gitabo mu ncamake kivuga neza amategeko ubuntu n'imirimo myiza mu magambo yumvikana abagisomye barabizi namwe no bisoma muzabibonamo agaragaza yuko kwizera n'imirimo bimeze nka two side of the same coin kuryo ufata igiceri kikaba gifite uruhande rumwe n'urundi kimwe n'uruhande rumwe ikindi n'urundi ruhande ntiwabitandukanya iki ngiki nico gituma cyangwa cyatumye mbabwira yuko ubutumwa bwa Paulo mu nzandiko ze n'ubwa Yakobo bitavuguruzanya ahubwo buzuzuzanya ikindi biterwa n'uko umuntu yinterpreta abakozi b'Imana ndabizi Antoine ashobora kuza kubivugaho kuko aho nkunze kujya mu Burayi no muri Amerika no muri Canada nkunze kujya ahantu nawe akahaza nyuma canga nkaza nkagera havuye abatubaza ibibazo ni bamwe kandi bagenda babaza ibibazo bisa nk'ibivuga ngo umurongo runaka iyo bavuga umurongo runaka bawukura muri biriya yose bagasigaza umurongo umwe ibyo rero nibyo nise ikibazo cya interpretation ndetse na revelation ihishurirwa abazasoma biriya bitabo bazagenda babona izo aspe zombi biranyorohera ku interpret ibyanditswe kuko bibiliya buri yanditswe muri style y'amategeko kandi abanyamategeko nibajye bakuramo umurongo umwe baza bareba context ikindi hari cyo nise nesel sinzi niba hari abantu bize shimi hariya iriya ni formule y'umunyu dukoresha ku meza uyu munyu dukoresha ku meza ugizwe na sodium niyo Na ukagirwa na chloride ni gaze ntavuga nyine mu yandi magambo ariko nyine ni composition chimique uwo munyu ibyo bintu byombi bivanze bibi bintu bitanga uburyohe tujya turya twese uburyoshye ibintu ariko iyo bitandukanyije chloride ubwayo ni isumu sodium ubwayo ni isumu zirimo poisonishi icyo nashatse kuvuga niki abigisha ubuntu bwonyine batavuga imirimo barimo baratanga igice kimwe kandi ni sumu abigisha nanone imirimo nk'uburyo bwo kubona agakiza barimo baratanga ikindi gice basize ikindi nayo ni sumu abigisha ubuntu bakabigisha no gukorera Imana barimo baratanga ikintu cyuzuye nico wa munyu navugaga hanyuma soza nkavuga nanone ko bimeze nk'izuba n'imirasire nico nise sun and sunlight izuba n'imirasire ntiwabitandukanya impamvu tabitandukanya kimwe ni source y'ikindi imirasire iboneka kubera izuba ridafite imirasire ntiriba ryuzuye bishaka kuvuga ngo agakiza tubonera ku buntu canga kubwo kwizera niyo soko niyo yazuba hanyuma ya mirasire niyo ya mirimo dukora kubera agakiza icyo gitabo ngisizaho ngaho igitabo cya kabiri nacyo mvuga mu magambo avunaguye cyane cyitwa Beyond Boundaries Activating the Impossible Through Faith canga hirya y'imbago zawe gukangura canga gukora ibidashoboka binyuze mu kwizera iki gitabo
cyaje gute magambo abiri ubwa mbere mu mwaka ushize wa 2023 2022 mu kwezi kwa 12 nsaba Imana ngo imeteme y'umwaka yampaye teme ivuga ngo overcoming our limitations n'umwaka wo gutsinda ibya duhinyuzaga icyo gihe numvise ari teme mpawe y'umwaka nkuko dukunze guhabwa teme z'umwaka nyikora inyigisho ninshi tumira abakozi b'Imana benshi barimo nabantu hane nabandi bagenda bayibwirizaho numvaga tuzarangiza umwaka twayirangije cyangwa twayumvise ubutumwa Imana igomba kuduha bikarangiraho ngaho ikintu caje kumpindura nuko mu kwezi kwa 9 twaje kugira urugendo na madame nabandi batarimo hano tujya muri Canada mu ivuga butumwa tumaze kugera muri Canada umuryango umwe udusaba kudutembereza hano Toronto ku mupaka wa America state ya New York na Toronto nyine muri Canada tugera ahantu hari sumo changa fall waterfalls murundi rurimi nakuriyemo byiti sararo iri hagati yiyo ibyo bihugu byombi none duhagara nkanga hawenda masoroni kure cyane ariko wabonaga ari hakurya nyine batusobanura amateka yaho hantu ukuntu ayo mazi ni shit yitwa Niagara Falls ukuntu twatwara nayize muri geografia kera ya Congo cyo giye nigaga aho nigeraga muri Congo na nyuma yaho kurya umuntu agenda asoma amakuru numvaga nta kintu gishasha ariko barambira ngo hari umuntu wambutse hano akandagiye ku mugozi witwa Blonde Charles Blonde muri 58 okay byagenze gute bavuga yuko yabwiye abantu yuko aziri ku mugozi hakurya akawuzirikano hakuno akawambukiraho na bakrobate abantu bose bumva yuko ari umwiyahuzi baza bahurura ariko arabikora arambuka arongera aragaruka abikora kenshi Google ivuga yuko yabikoze inshuro zigera 300 ikintu gitangaje ni kandi bavuga ko ari birometero 300 ni metero 340 metero 340 ngira ngo birarenga hepfo kwa mushimire hanyuma ikintu gitangaje ni kingiki magazaho ngaho bavuga ukuntu byagenze uwansobanuriraga yarabimbwiye njya kuri Google ndabishaka nanjye ndabisoma no bavuga yuko yambutse amaze kwambuka abaza abantu niba yohambukana n'ingorofani baramubwira ngo wayambukana na yarayambukana agerayo nyuma arababwira ngo murabona ashyizemo sima byakunda nkahongera nkambuka baramubwira nti wayishiramo kuko ibyo umaze gukora deja nta n'undi urabikora ashiramo sima arayizana hanyuma amaze kuyambutsa rwose se murumva ko nashiramo umuntu nkamwambukana bose baravuga nti rwose ibyo wakoze umuntu wamushiramo wahagiye ari umugozi wahagiye uri ku ngorofani wahagiye none washizemo you know sima umuntu rero nta gitangaza yuko wamwambukana none ngo abaza abantu ngo ninde witeguye yuko namushiramo none nkamwambutsa bose baragenda bakimbwira ayo makuru nibwo ijwi ryambwiye ngo ubundi tujya twizera Imana mu magambo ariko byagera muri pratique tukaba batizera nibwo Imana yambwiye ngo nandike kino gitabo Beyond Boundaries sinzi andi magambo navuga arenza yo ngayo hari abantu bazi ubuhamya bumwe bwacu bwo muri ibi bihe byavuba cyane naho ngaho ibintu byacu byose byafungukiye uko nagendaga mzumva nagenda mu gitondo nkabona ikintu kitakundaga kirakunze nkabona ibintu byari bikomeye birabaye nkabona ibyo nitaga impossible birahindutse Imana irambya ni rero ibyo ngibyo bisangiza abandi kuko hari ibyo shaka gukora binyuze muri iki gitabo so ntavuze amagambo menshi kwizera ni kiraro kiduhuza n'Imana kwizera kuduha identity y'abana b'Imana iyo uri umwana w'Imana hari ibyo ukora kubera kwizera nanone kwizera ni isoko y'imbaraga iki gitabo rero niyo makuru kivuga kiravuga kwizera kikavuga imbaraga abizera badakoresha kandi bafite kikabwira abari muri Yesu ariko kikabwira n'abantu bari muri marketplace kubera yuko ndikibwira gusa abasanzwe bari mu itorero no muri za ministere kirabwira nabandi babikoresha mu buzima busanzwe ngiyo incamake y'ibi bitabo Imana ibaho umugisha munyemereye nagarira hano ngasubira mu cyicaro canje sibyo amashi meshi kuri Bishop Fidel Masengo Amen. Ayo ngayo reka tuyahe nyumba 10 wa hano
Tuyahe Bishop Fidel Masengo amukwiriye. Avuze ibintu byiza cyane bidasanzwe ndetse aske makuza di on ajoute rien. Ni ibintu bidasanzwe ndetse binyuranye. Biranejeje uburyo ajya kugera ajya gusobanura ubuntu n'amategeko akoresheje the NSL syndrome. Kuko ushobora utabasha kurya chlorure yonyine, utabasha kurya sodium yonyine, ariko iyo biriye byombi bihinduka umunyu. Murumva atari ikintu kidasanzwe. Ikindi kinejeje n'ukuntu uwo muhanga yabashaga wari ukomeye umuacrobat yashoboraga kwambuka yambukana ibintu bitandukanye. Noneho bamubwira ngo ese ninde ashaka yuko muterura, umunsi yavuze ngo ninde ashaka yuko nterura, ngo bose barahunga. Kandi yarabonaga ubundi barabonaga ko abishoboye, kuko buri wese yese avuga ati jyewe sindarangiza amashuri, jyewe sindarangiza doktora, jyewe sindashaka, atanga impamvu zitandukanye, nyamara ukwizera guhagije. Murumva bidatangaje. Haleluya. Munyemerere twongere tumukomera mashi. Umwarimu ahora ari umwarimu. Tugeze rero nanone mu mwanya mwiza wo kwakira abantu bagiye kutuganiriza n'ubundi bakoze book review. Mutwemerere n'ubundi duhuza ibiganza twakire Reverend Dr. Antoine Rutayisire azahana imbere. Aza kudufasha abandi bakaza guca hino. Twakire Apotre Mignon. Twakire Ambassador Professor Charles Murigande. Cishijwe bugufi no kuyobora kino kiganiro kubera ko muri bano bose bari hano imbere ni jyewe woroheje icyubahiro cy'Imana. Imana igikwicazanya n'abakomeye. Amen. Ndumva nifuza uyu mwanya ko tugira an interactive session kubw'ibi bitabo, ndetse Bishop Fidel Masengo yambwiye yuko byombi uko ari bibiri yagiye abibaha kugira ngo mufate umwanya wo kubisoma. Wenda duhereye kuri Reverend Dr. Antoine Rutayisire, uri umwigisha w'ijambo ry'Imana, uri umuteologien, ndetse nanone nawe uri umwanditsi. Umaze gusoma ibi bitabo byombi uko ari bibiri, mbese umutima wabyo, igitekerezo nyamukuru ni cyabyo ni ikihe? Ikindi kuri wowe nuhe musanzu ubona bino bitabo bigiye kuzana mu mubiri wa Kristo hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo? Urakoze. Mwiriwe mwese. Ndagira ngo mbere yuko wenda mvuga ku mutima w'ibi bitabo, banze mshimire Bishop Masengo kubera yuko umuntu ugira akazi kenshi akabona umwanya wo kwandika ibitabo nk'ibi ngibi mu gihe gitoya ashobora kuba hari amasaha ya nijoro ataryamye cyangwa se hari ayakumanywa atariye, kuko byose birashoboka. Ariko reka nihutire gusubiza ikibazo kubera yuko ntinze mu byo gushimagiza ibitabo cyangwa umwanditsi ushobora gutwara umwanya kandi atari ngombwa. Icya mbere nidufata aya magambo yombi. Iki ngiki cya Beyond Boundaries kivuga kuri faith, iki cya The Grace of God kikavuga kuri grace. Ubundi grace na faith ngira ngo namwe mu magambo y'imbaraga akomeye muri Bibiliya, kuko kwizera n'ubuntu ubundi byombi birajyana, kuko agakiza kacu gashingiye ku buntu bw'Imana. Pawulo yaranditse abwira Abefeso ngo si kubw'imirimo, ni kubwo kwizera. Uko kwizera, ikindi cya kabiri, hari ukwizera kuduhesha agakiza, ariko hari no kwizera guhindura ibidashoboka. Rimwe na rimwe abantu barabyitiranya, kwizera kuduhesha agakiza, kutwinjiza mu gakiza, ariko kwizera kudukorera ibitangaza ni ugushingiye ku kubyaza umusaruro uko kwizera kwa mbere. Rero icyo nshimira ibi bitabo nuko bifasha abantu kumva
uko kwizera kuko nukireba kiduha ubwoko bwo kwizera bakaduha nibiranga kwizera kikaduha nimirimo yo kwizera mbese kuburyo umuntu agenda bikurikira kandi ikindi kiza kirimo nuko nibitabo byoroshye kubisoma ndetse ko byanditse mu cyongereza nahoze mvuga nti abazi icyongereza bazabishyaza umusaruro hanyuma abatabizi ubwo bazategereza ko babishyira mu kinyarwanda hanyuma bigira umumaro hanyuma ngaruke kuri iki cyo kubuntu ubuntu nabwo buri mu nyigisho cyangwa mu mahame y'ingenzi akenshi yumvikana nabi kimwe nuko kwizera nako kumvikana nabi ubuntu yanabisobanuye arimo gukora presentation ubundi agakiza duhabwa tugahabwa ku buntu n'ubuntu bw'Imana yewe uretse n'agakiza n'ibindi byose njya mbwira abantu yuko ufite ubwenge ni by grace ko ntacyo wigeze ushyiramo abagore beza mwicaye mu hano ni by grace papa na mama wawe bajya kukubyara ntibigeze babanza gukora ifoto yawe ngo niwarangiza bakore request mu ijuru mu mugabo n'umugore bararyamye umwana avutse basanga ni mwiza so ibintu byose dufite ni by grace ariko iyo grace igira ikibazo iyo twinjiye noneho muri grace duhesha agakiza ni hahandi yasobanuraga wenda igitabo kizafasha abantu benshi bamwe barakubwira ngo ubwo ari by grace nta mpamvu yo kwigora ngo byose Imana izajya ibikora binsange aho ngaho oya ntabwo ariko bikora kandi birumvikana iyo umuntu amaze gusobanukirwa ubuntu bw'Imana nk'uko igitabo kibisobanura neza kuko ubwo twebwe turakora akazi ko kukiryoshya kugira ngo abantu baze kukigura kuko sindi bwinjiremo ntabwo mbibasomeye ntimwamugikeneye kugisoma mugomba kugisoma kugira ngo mubyumve ariko ndababwira ibirimo kugira ngo nyibakundishe so grace irimo ari nacyo nakunze cyane iduhamagarira kuba abera kuko iyo wabaye umwana w'Imana ugomba kugenda nk'umwana w'Imana ikaduhamagarira no gukora kuko harimo bamwe bakubwira ati noneho imirimo batubwiye ko nta kimaze it's not by works si kubwo imirimo ni kubwo kwizera dongo nta mpamvu yo kwivuna tujya mu mirimo nta mpamvu yo gutanga ibya cumi nta mpamvu yo kujya mu murimo w'Imana bintu agakiza mbese karaduha kuryama dusinzire kuko byose Imana yarabikoze kandi ubundi izakomeza ibikora izabidukorera shyiro nibwira yuko muri theological perspective ibitabo birafasha cyane kuko icya mbere byakoze ku bintu bibiri kuri teme ebyiri zo muri theology icya mbere zumbwa nabi cya kabiri zikoreshwa nabi kandi bikagira ingaruka mbi ku mibereho y'abakristo reka wenda megarukije ibindi ndaza kubisubiza nk'ibibazo arakoze cyane Reverend Antoine ebi atara rekura micro maybe a follow up question ku kibazo yigeze bishop yavuze hariho amatorero kubera ko abana bariho barahura n'inyigisho z'ubuntu barangiza bakayoba yego niba navuga kuyoba cyangwa bakaba bakiri se tubyite adolescence spirituelle baba bagishurirwa ubwo buntu bakabura uburyo bifata ndetse bagatangira kuba nk'ibigande ndetse bagatangira n'amatorero asigaye asengera mu ngo bakabuza abantu gusengera mu rusengero bakabuza n'abandi bantu gutanga ibya cumi ndabizi n'ikibazo kiri complex uyu munsi mu mujyi wa Kigali ese igisubizo no kubasohora mu rusengero igisubizo ni ikihe maybe for that follow up question niki wafasha kuri abo bana ndetse no kubashumba bariho barahura n'ibyo bibazo bo ntabwo ari kuri icyo kibazo cyonyine buriya ikibazo gikomeye dufite mu itorero nuko amwe mu mahame ya teoloji cyangwa iyobokamana yo muri bibiliya ntabwo twigeze dufata umwanya ngo tuyasobanurire abantu mu buryo bwuzuye nkuko reka wenda mfate nko kuri grace ubundi mfashe nk'iki gitabo umupastori wese ushaka gukosora ubwo buyobe yagombye gufata umwanya agakora nk'inyigisho amashapitiri arimo ngira ngo waragera kuri 10 na ntabwo nabaze neza ariko hoya nakoze n'ukuntu yabyanditse amashapitiri aragera kuri 19:20 nkaho ufashe igihe ubu kabikuramo inyigisho ntabwo havamo ibyumweru 19 ariko nko mu byumweru 5 ubyigishije abantu bakabyumva neza kuko ubuyobe bwinshi mu itorero buva mu bintu tutigishijeho aho niho ikibazo gikomeye kiri ntabwo gihewe burya njye nshira urubanza abakristo bayobo nshira urubanza bagombaga kubayobora batabayoboye rero bivuga ngo niba umuntu yatangiye kuyoba uburyo bwiza bwo kumugarura suku mucira ho iteka uburyo bwiza bwo kumugarura ni ukumwegera ukamusobanura ukamubwira uti ariko biriya bintu reka tufate umwanya tubiganireho unyereke uko ubyumva nanjye nkwereke uko byanditse si no kuvuga ngo nkwereke uko mbyumva nkwereke uko byanditse ibyo byose akontestinga kuko
umunsi tuzigisha abakristo ibyo mbibona ku bantu benshi mfate no kubahanuze abantu bajya bambaza bateri kwabahanuzi bayobye abakristo n'ibyo ngabagana ariko hari ishuri ry'abahanuzi mwigeze mubona mu itorero ninde wahuguye abahanuzi ngo babwire ko impano y'ubuhanuzi ikorera munsi y'ubuyobozi bw'itorero umuntu arapfunuka ntawe mwigishije gutwara imodoka muri bukakera muri za 1995 twatwaraga imodoka buri muntu wese yapfaga kwiga gusa gufata vora tugatwara imodoka muzabara maxida twagize hagati ya 1996 uzumva iki kibazo dufite mu itorero ko nta system yo kwigisha abantu duhora mu bintu bimwe noneho abantu yagwa ku kantu akagapfunukiramo akagenderamo tukavuga ngo yayobye ariko ntabwo yayobye ahubwo ntiyasobanuriwe cyo rero nyirabona ikintu ahubwo cyagombye kudukangura hanyuma mu bihe biri imbere nk'izo nyigisho tubona zigoranye nk'izi z'ubuntu tukazikoramo amaseminari menshi ku buryo abantu bagera bakabisobanukirwa bakabyumva babandi bajya impaka nzi neza ko ariho nabo nagiye nkosora hari abana benshi twagiye tuganira kuri ibi by'ubuntu kaza kambwira turabizi wabisobanuye numva nanjye ndabyumvise kandi numva aribyo cyane cyane kubera iki guhuza ubuntu n'imirimo niho benshi bagirira ikibazo guhuza ubuntu n'imirimo kandi bishop yabikoze neza muri iki gitabo guhuza ubuntu n'imirimo mpamya yuko n'abapastori bamwe na bamwe bashobora kuba bafitemo ikibazo ahubwo kubera iki nabo benshi mumbabarire kubivuga hari ubwo abantu bavuga ukuri batari ko pastor arasuzugura n'umwirasi abantu benshi nabo barapfunutse umuntu yarahagurutse imana iramuhamagara sindimo guhakana umuhamagaro imana imuha n'imbaraga sindimo kubihakana ariko ntiyafata umwanya ngo nawe ubwe abanza some yumve neza ibyo yemera ashobore kubitondeka ashobore kubyigisha aho naho dufite ikibazo kinini arakoze Antoine Rutayisire Dr. Antoine Rutayisire abisobanuye neza ariko subundi tutigishije ubuntu ko bibiri ibyita ubutumwa bwiza bw'ubuntu twakwigisha iki kindi amashi menshi kuri Reverend Antoine wenda reka unyemerere kuko yanditse ibitabo bibiri mvuge no kuri faith gatoya kubera ko nayo ifite ikibazo dufite ikibazo cyo kwizera kandi nacyo gisobanurwa neza muri kino gitabo kubera yuko nureba mu matorero kiriya kintu cya faith cyo kwizera nacyo kiri mu bintu biteza ibibazo giteza ibibazo heye abantu benshi basimbutse faith iduhesha agakiza binjira muri faith ikora ibitangaza ugasanga kenshi mu nsengero twigisha faith numero 2 hano atangamo za faith zitandukanye faith numero 2 yayindi ikora ibitangaza niyo abantu bakunda kuko buri muntu wese iyo abashaka kubona ibintu bihambaye abashaka kubona igitangaza cyawe ari nawe uzumva babyigisha ngo uzaza utware igitangaza cyawe faith ya mbere niduhesha agakiza noneho hari igihe babivanga iya kabiri yitakoze bakakubwira ngo nuko udafite iya mbere umuntu arabwira ati shyira amafaranga ahangaha ndagusengera nutabona igisubizo cyawe uzaza ubimbaze waza kubimbaza ati nuko wabuze kwizera noneho ugasanga ibi rero birasaba ngo iziteme zombi tuziteho mu buryo buri aprofundi nk'uko bishop yazanditse kugira ngo umuntu ajye amenye ngo hari faith iduhesha agakiza aho niho byose bitangirira ariko hariho na faith iduteza intambwe tugakora ibihambaye nk'uko abivuga muri iki gitabo zombi zigomba kubaho kuko ikiduhesha imbaraga zo gukora ibyo ngibyo nuko tubanza tukaba abana b'Imana ibyo rero kubwira abantu bose n'umuntu utarakiriye Yesu ngo buriya ngo ashobora kugenda ngo ibitangaza bizakoreka ngo biki reka tujye tubyumva kimwe ubona kubwiye ngo agira kwizera kuguhesha inzu kuguhesha visa kuguhesha amafaranga ibyo ngibyo ntibisaba faith numero 1 kugira ngo ubibone bisaba ubwonko n'imbaraga na perseverance ukabigeraho akoze cyane amagambo y'ubwenge reka nubundi tuze hano tuganire na Apotre Mignone uri umushumba w'amatorero ya Noble Church ndetse ukaba n'umuyobozi wa Women Foundation mu yandi magambo uri umushumba ndagira ngo umaze gusoma biriya bitabo na yahe mahame wabonye ashobora kubaka umukristo muri biriya bitabo amahame y'ingenzi wabonye ndetse yatuma ukumbuza n'umuntu kuba yagisoma ku giti cye urakoze cyane turashimira Dr. Antoine kubw'amagambo atubwiye ndashaka gufata uyu mwanya byibura gatoya nshimire Professor Dr. Masengo so bwa mbere tubanye muri ibi bintu by'ibitabo hari kindi yanditse kitwa intimacy nagize umwanya wo kugisoma buriya gusoma ni amakuru kugura igitabo nabwo ni amakuru buguze ariko ushobora kugisoma ubufashe bwa butunzi noneho bukajya mu buzima bwawe
Ya, rero turashimira n'ukuri rwose kubera kutwizera. Ndumva Pastor Florian yavuze ibintu, yamvugiye ibintu. Hano nicanye n'abaprofessors gusa. Na docteur yaradusize, n'undi yari yaradusize kuva kera, yari docteur. None ni professor. Nicanye n'abaprofessors. Sinzi ikintu cyatumye Imana inyizera nkicara muri aba bantu. Nyaboneka. Nabitekereje ariko nsanga buryo ari cyo bambonyemo. Ushaka kuba utari professor ariko hari nk'ukuntu nawe wakubise kuri boundaries. Reka rero tuvugeho gatoya ku byo atubajije. Maze gusoma kino gitabo kuri The Grace of God. Njyewe deja ijambo ubuntu ndi produit y'ubuntu. Ndi produit y'ubuntu, mureke mvuge uko nabibonye, kuko nabonye ukuntu yaduhaye. Yasabye Dr. Antoine ko avuga kuri theological review perspective, noneho na professor na Dr. Muriganda akavuga kuri marketplace, ariko nanjye nkavuga cyane kuri pastor's review nk'umushumba, uko nabashije kwibona nk'umushumba. Maze kugisoma nabanje kwitekerezaho. Nge ndi produit y'ubuntu, ntabwo giye data na mama bashakanye. Namenye mu papa wanjye ku myaka 33, nakubwiye ko ndi buvuge nkanjye kuko nakibonye, kuko sindi Pastor Antoine. Hanyuma noneho a 33 ans nibwo nabonye papa wanjye ubwa mbere. Yibaza ukuntu Imana ishobora gufata ikarenga ibyo bintu, ikizera umuntu wavukiye ahantu hatari civil, hatari mariage civil. Imana igatinyuka, ni ukuri igatinyuka. Hari n'ibintu ntari buvuge, wenda uyu mwanya wenda igafata umwana w'umukobwa wagiye ku ishuri utarakoze ibyaha, agahura n'ingorane z'abandi bose bahura nazo, hakavamo umuntu nkanjye. Ibyo mbibonamo ubuntu kuba Imana yarabirenze ikanyizera, ikampa agakiza, ikabona ko nduwo kwizerwa, ikangabira umurimo. Mbibonamo ubuntu. Iki gitabo maze kugisoma naribonye, c'est comme si nsaba umuntu wese uzagisoma azibona. Wenda ntabwo ufite ibya minyoni ariko uzibona. Nabonyemo ubuntu. Ariko ikindi kintu binyigisha, nari ngiye gutinda muri témoignage ariko ngaruke kuko sinabasha kubirangiza. Urumva also gusavinga nk'umudamu, nibaza ko ndi buvuge kuri boundaries, kuri kiriya gitabo cya boundaries. Nabwo muri societe iyo twari turimo, kubasha kurenga izo boundaries, ukabasha kwizera, ukemera gukorera Imana, ukaba pastori. Wenda kera basengeraga abagore bakaba badiakoni bigeze aho ngaho, ariko ugasanga nawe wisanze rwose. Haleluya, haleluya, Imana ishimwe cyane. Nawe uri aho ngaho, n'ubuntu bugeretse ku bundi. Ariko ngarutse ku byo umushumba yasangije muri kiriya gitabo, nabonyemo ayo maguru abiri. Reka mbyite amaguru abiri. Mbonamo ubuntu, ariko mbonamo n'ubuntu bwutwigisha Tito yavuze. Reka mpavuge gato. Ni Tito 2:11 kugeza ku 12, nicyo nakuyemo. Nanone bavuga ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse, buri available, bwarabonetse ari umwisilamu, ari umutemwe de Jehova, I'm sorry nivuga amadini, umuntu wese wakiriye Yesu umwami n'umukiza, ubu buntu bwarabonetse. Ariko bukatwigisha kureka kutuba, bukatwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi, bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka twubaha Imana mu gihe cya none. Iki gihe cya none nicyo natinzeho, nabonye ari igitabo kizadufasha mu gihe cya none. Ubwo harimo uruvange, pastor yabivuzeho, uruvange se twese murabizi, uretse no mu itorero. Twese harimo abantu bashatse bakiri batoya, ngiye ama among them. Ukisanga uri marriage, muri marriage wenda udafite package ihagije ya marriage. So the same no muri church, no muri ministry, habaye need. Imana hari abantu yahamagaye rwose yarateguye, hari abandi yahamagaye kubera need, bahamagara kubera impamvu zihutirwa, bagenda bafite bikeya, ariko Imana igenda ibuzuriza mu nzira. Muri kwa kutwuzuriza mu nzira, ariko ikintu kinejeje ni uko ubwo buntu bwabonetse. Ariko ikintu numva nabwira umupasiteri cyangwa se umukristo muri iki gihe, nyuma yo gusoma kino gitabo cy'ubuntu, ni uko tugomba kureka uko ubwo buntu butwigisha. Ntabwo ari ubuntu buri passive, pastor Dr. Professor yanditse, aragaragaza ubuntu buri active. Ubuntu butuma ugira icyo ukora, ubuntu butuma wiga, ubuntu butuma wivunaho gatoya. Kandi hakaba ari ikibazo cy'uko abantu bavuga ati ubwo bwabonetse tukule, hari ibintu bajyaga bavuga kera ngo tumuku tumukwe, twirire ngo turye ngo ejo tuzapfa. Donc c'est comme si umuntu ntashaka kugira ngo facing challenges zihari abashe kuzihagararamo. Ubu buntu rero si ubuntu buduha kuryama, ni ubuntu buduha kwiga tukigira ku birenge by'abatubanjirije, tukabasha gutuza, tukaba teachable, tukabasha kuba kwa partner ahantu, tukemera no kunanizwa. Uyu munsi umuntu uramuhugura agafungura church, wamuhugura agafungura serire yigenga, agatavuga ati nubundi ndamaze ministries. Urumva? Noneho ugasanga kubera bwa buntu ntituri kwemera ko butwigisha, kandi ngo bukaduhesha gukiranuka. Niyo mpamvu umwanditsi wo mu Baheburayo yavuze ngo se tugume dukore ibyaha, noneho bwa buntu bukomeze gusage dukore ibyo dushaka,
none hari nabandi bagenzi banje ngo ndivuga nka mu pastor kuko harimo pastors review ko mu pastor bibone aba pastor batari mu buntu sibyo ariko ubona barekuye ibyaha donc bya bindi by'ubuntu babirimo ariko c'est comme si bari gupfuka ntabwo bari mu buntu ariko nanone nta nubwo bari categorique c'est comme si bya bintu byahawe icyicaro tureka abantu koko nkuko pastor yavugaga baze bakizwe tubagaruza ubugwaneza ariko hari ngombwa hari ngombwa kuko okay nange vuga ijambo rikomeye hari ngombwa yuko nabahanuzi buriya bapfuye ntabwo umuntu aba trainingira mu iterano rikiririzima ntabwo ushobora gufata nubwo dukunda mayibobo I'm sorry kuri street ntabwo ushobora gufata street kid uzo kumuryamisha mu cyumba kimwe n'abana bawe ugomba kugira room umufashirizamo rero ikintu yaduhaye ni ikintu gikomeye n'ubuntu bugomba kwigomwa n'ubuntu butarimo passivity thank you arakoze apotre mignonne ubuntu ntabwo buri passive buri active n'ubuntu butuvana mu byaha ugize neza ukoresheje cyanditswe cyo muri Tito ubwo buntu bwarabonetse ariko butwigisha kuva mu byaha gukiranuka n'ibindi ndumva nifuza kuduha gato kuri correlation hagati ya y'ubwo buntu ndetse na spiritual disciplines kuko nkuko Bishop Masengo yavuze hariho umuntu uvuga ngo narakijijwe kubw'ibyo shobora gukora ibyaha icyaha naye narakoze cyari cyaha cyo kutizera ubu noneho kubera ko nizeye shobora gusambana mu kwizera shobora kwiba mu kwizera shobora gukora amafuti mu kwizera ndifuza yuko ugira icyo bivugaho gato mbese nkuko wabibonye muri kino gitavu kubijyanye na discipline ubuntu ugende nkuko nabibonye muri kiriya gitabo iriya discipline no kwibabaza niba uyu munsi abantu badasenga pastor aba buddhist birinda gusambana akabigambirira sibyo ntakijijwe ariko akavuga ati bisinzabikora nivuga ngo ntabwo bishoboka hatarimo nigeje njye ngo se tugume mu bya mbere haragomba ko umuntu akora effort sinzi ntabwo ariko ngo niyamirimo ariko harimo bwa buntu nanone na yamirimo bikaba wa munyu umushumba yavugaga juste kugerageza kuko discipline ni ikintu umuntu akora atagishakaga nigeze kuba ndi kumwe n'umuntu wanyigishaga ibintu bya sport mbona birananiye ndangije ndamubwira nti ukuntu nkwigisha iby'agakiza ujye unyigisha ibya sport wihangane kuko umuntu aramushakaga ibintu bya fermes nkamubura ndangije ndamubwira nti rero uko ujyumbura uko njya nkubura nkihangana nawe ujyumbura wihangane yarazi ibintu bya sport ariko kurambura gutya bikananira n'uyu munsi ndacyafite utwo tuntu utwo tubazo ariko buri munsi nukomeza kwihata so numva icyo navuga nuko birasaba self discipline birasaba gukomeza kuba mu bandi ndumva hari example y'ikizu ngo cyabaga mu nkoko rimwe ngo kigira ngo ni inkoko ariko umunsi umwe kiragerageza ariko kibonye ikindi kizu kibona umuntu basa kiravuga ati ko ndi muri aba kandi mwene wacu ari hariya hejuru noneho kirangije cyaba twagerageza I think hari abantu tugomba kwigiraho nareba abatubanjirije abandi batandukanye niba barabishoboye bibiri bavuga ngo Eli était un homme de la même nature que nous yari umuntu umeze nkatwe ariko yarabishoboye yagize faith yabashije gukiranuka yitwara neza mu gihe ukigewe muri iki gihe cyane biragoye ariko we can try turebera no kubandi babotse niba runaka guruka niba bishobora niba uyu muntu muzi yari umuntu w'umusambanyi kabuhariwe ariko kubwagakiza no kwizera no kwemera discipline akaba yarabivuyemo nange nafunze tirete koko ariko byose ni ubuntu niyo mpamvu Paul yavuze ngo nshaka gukora ibyiza ariko ibibi bikansanga imbere nkabishaka ibi bikansanga imbere ngo ninginze imana gatatu ngo kino kintu kimveho ariko ngo biranga ngo ariko ngira baravuga ngo ubuntu bw'imana bugize gute buraguhagije hariya niho abantu rero usanga bajya muri passivity ugasanga bavuze ati buraguhagije wikorera uko ushaka biraguhagije no ni ubuntu bugufasha kunyura mu kigeragezo ni ubuntu bugutambutsa mu bibazo ukabivamo utabyanduriyemo ni ubuntu bukuva gucisha mu madeni ariko ukahava utagiye gusinyisha amasheka atari ngo ni ubuntu bukunyuza ahantu mu mubarira ni ubuntu bukunyuza muri baka ukahasohoka ari amasoko thank you so much merci apotre mani guha umugisha mwinshi ndetse cyane amagambo yuje ubwenge tugeze kuri ambassador professor Murigande we na bishop Dr. Masengo bafite amateka yihariye ya bishop Masengo yayambiye mu buryo bwihariye bishop Masengo ubuhamya bwe ni nk'ubwa John Wesley watangiye methodist yakuriye mu muryango wa gikristo yibwira yuko akijijwe ahubwo
akizwa akuze akizwa ageze kuri université icyo gihe nibwo wari lecteur wa université ya Butare mwanyemera tugakomera imana amashi ku bwabo kandi koko tunabwira hariho nabashumba koko batarakira Yesu umwami n'umukiza hariho nabigisha batarakira Yesu umwami n'umukiza jewe ndu muhamya wibyo natuje umuntu umwe utarakira Yesu umwami n'umukiza ntibiteye isoni kuba warakuriye mu nzu y'Imana rero turashima Imana yambwiye yuko amubereye umu mentor mwiza ndumva nafata uyu mwanya wo kumushimira mu izina rye ndumva biguteye n'ishema ko ari hano nifuza kugusaba wasomye Beyond Boundaries ndetse unasoma Grace turifuza kumva perspective y'umuntu wabaye cyane mu bikorwa by'igihugu kuyobora mu rwego rwa politique ndetse no kuri marketplace kuri workplace ibi bitabo nkuko wabibonye byamarira iki umuntu uri kuri marketplace byamarira iki umuntu uri kuri workplace ni ibiki yakuramo amahame shingiro yamufasha murakoze nangereka ntangire nshimira professor Fidel Masengo kuba yaranditse bino bitabo byombi ashize igihe kinini abantu bansaba kwandika igitabo byarananiye so ababishobora rero ndabashimira cyane ngo nuko zajya kubigiraho ntabwo ubundi ari umurimo woroshye kwandika ariko harabo byorohera ariko nabo byorohera burya baba baragize effort ibi bitabo byombi rero ntabwo nabisomye byombi nge nasomye Beyond Boundaries hari ukuntu habaye ka miscommunication agomba kunyoherereza ibyo bitabo mubwira ahantu abijyana abinzanira nari impari ndinda ngenda bitari byaza mpaciye ndabaza ntese ibitabo byaje ambwira ko nta bitabo byaje ariko ubwo bishoboka ko babizanye bakabiha umuntu ntambwire ariko icya Beyond Boundaries cyo nari naragisomye na mbere yewe nitegura no kuza muri kino kiganiro narasubiriye ndagisoma rero nicyo ndi buvugeho cyane kurusha kiriya cya Grace igitabo cya Beyond Boundaries subize ikibazo warubajije ngo cyamarira iki abantu bo muri marketplace nkunda ukuntu gitangira kivuga ko turi mu isi iteye ubwoba isi yuzuyemo ibibazo ibibazo byinshi by'ubwoko bwose hari ibibazo biri global nka global warming hari intambara hari terrorism hari ibiza hari hakaba n'ibibazo bijyanye n'abantu bangana babeshyerana noneho kikavuga ngo byanze bikunze umuntu wese uri muri iyi si azahura n'ibyo bibazo ese ko byanze bikunze uzahura n'ibyo bibazo uzishingikiriza kuki niki kizagufasha muri ibyo bibazo ibyo bibazo rero biba mu isi hose muri marketplace even no muri churches birahaba noneho akabona uko yintroducinga the subject of faith hallelujah kwizera ariko kudufasha muri ibyo bibazo byose duhura nabyo kandi hari ikintu nakunze avuga ko buri muntu wese agira kwizera afite kwizera bamwe twebwe twicaye hano twizera Imana abandi nabitwa ngo ni ba atheist bafite ibyo bizera bariyizera bizera ko ubwenge bwabo bwabavaniyeho gukenera Imana bakizera connections bafite bakizera families zabo bakizera
ariko noneho igitabo kikazana ikibazo gikomeye cyane ese ibyo wizeye bikomeye gute ni ibintu bizatona uzishingikiriza muri ibyo byose biza muri iyi si ntibisinkinge ntibijyane nawe noneho igitabo kikatwereka ko ikintu kimwe cyonyine ushobora kwishingikirizaho ukaburi zineza ko kitazarohama ni ukwizera Imana ibindi byose byarohama ibindi byose byahitanwa n'ibyo bibazo byose twari tuvuze ariko kwizera Imana niko konyine tuzishingikirizaho tukaba safe ikindi ni nako gutuma n'ibyo bibazo dushobora kubikemura kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo twagira kwizera niyo kwaba guto kungana n'ururo sinapi ikibazo cyose twahura nacyo reka tukigereranye n'umusozi twategeka ngo wakibazo wevaho genda wirohe muri iriya nyanja mbona uko ntambuka so n'ukwizera gutuma nibishoboka nibidashoboka bishoboka niyo mpamvu yagize subtitle ukwizera gutuma the impossible iba possible rero muri marketplace duhura n'ibintu bitugaragarira nk'aho ari impossible bikomeye ariko kwizera kwatuma nibyo bigaragara nk'ibidashoboka bishoboka rero kwizera turagukeneye hose nakunze ahantu yavuze ngo kwizera niryo faranga rikoreshwa mu ijuru it is the currency of heaven naragakunze kariya kantu kuko ikintu cyose tuzakenera mu ijuru harimo agakiza kuko dukeneye agakiza kava mu ijuru nta kindi tuzakavanisha usibye kwizera imigisha yose Imana yaduteganirije iri mu ijuru ntituzashobora kuyimanura ngo ituzeho tudakoresheje kwizera rero imigisha ntabwo ikenera muri church gusa ntabwo ariho honyine dukenera iyo migisha mu buzima bwacu bwose in the marketplace in our families in our communities dukeneye iyo migisha Imana itanga kandi nta kundi tuzayizana nta kundi tuzayikurura atari ukwizera kandi kwa kwizera gutoya gutuma dukwega gakiza gukeneye gukura kugira ngo noneho dukwege n'ibindi bizana nabyo agakiza ko gakenera akabuto ka sinapi ariko birashoboka ko guhagurutse ibimuga kuzura bapfuye bikenera noneho ikibuko to cyavuka bikenera kwizera kunini nayo mpamvu avuga ko ukwizera uhabwa kuguhesha gukira guguhesha agakiza kutagomba kugumaho kugomba gukura kugira ngo noneho kugushoboze gukora n'ibindi arakoze ambasada hanze aha dufite ikibazo cy'abana batandukanye mu kwizera noneho ajya nk'inyarutarama cyangwa akajya nk'agacuriro yabona ikizu cyiza akagicakira mu izina rya Yesu kagira gutya akavuga ngo kiriya nacyo ndagifashe se hariho intambwe yaba yaravuze yatwigisha zituma uko kwizera gukura ndetse uko kwizera kukaguha ibyayo kutaguhaye iby'abandi mu gitabo yerekanye intambwe zituma umuntu kwizera k'umuntu gukura icya mbere ni uko tugomba kwiga ijambo ry'Imana
kuko kwizera kuzanwa no kumva kumva ijambo ry'Imana cyakabiri kandi buri munsi daily kuko nkuko sibye mu gihe twiyiriza hari bantwani bajya biyiriza iminsi 40 ariko ubundi umubiri wacu ukenera ibiryo kugira ngo dushobore kubaho dushobore kwa fonctionnaire rero n'umwuka wacu ukenera ijambo ry'Imana kugira ngo dushobore kubaho spiritually bidusaba no gusenga buri munsi kuko kwizera Imana tuyizera cyane cyane uko twayimenye kandi tuyimenya mu ijambo ryayo kandi no gusabana nayo mu gusenga cya gatatu no gusenga mu mwuka atari uguvuga gusa amagambo ariko connection y'Imana mu mwuka icya kane ni ugushyira mu bikorwa buri munsi ibyo twize uko kwizera ukwiriye kugu practicing kuko ni kuguma mu byo wamenye mu bwenge gusa ntutangire kugukoresha ntabwo kuzakura kuko iyo wateye intambwe yo kwizera ukabona birakoreka bituma none utera n'indi ntambwe so nizo ntambwe yenda hari n'izindi ntashoboye gufata mu mutwe urakoze cyane urakoze kutazibaha zose kugira ngo baze kugura igitabo naho ubundi ntago baza kukigura reka wenda dusoza tugana ku musozo dusabe aba bakozi b'Imana bari hano imbere duhereye kuri Apotre Mignonne mu ijambo rimwe cyangwa mu noti umwe ese niki wavuga kuri ibi bitabo ndetse umutima cyangwa ikintu wumva wavuga winigura ndetse no kubijyanye no kuri ibi bitabo dusoza ikintu navuga kuri bitabo ndumva ashaka kuvuga kuri Beyond Boundaries nakiriya cya mbere nagikunze cyane kuko nicyo kitugize harimo ubuntu bwo kugira gukorera Imana kubwo ubuntu harano yavuze ngo grace to serve ndivuga ngo hariho you are saved by grace ariko na grace to serve no kujya ngo dukorere Imana dukeneye ubwo buntu nibaza ko nakwankuraje buri muntu wese muri iyi minota mike uri hano kugira ngo abashe kugura kino gitabo kuko igitabo kukigura ni ikintu kimwe ariko ntukibike muri tiroir ugitware ugisome hanyuma gusoma ni imbuto ushize mu buzima bwawe ikindi kugisoma no gutambuka imitego ya satani iriratera muri iki gihe cyanyuma mu byukuri urebye ibyo professor yanditse muri iki gitabo n'urukingo rushaka gukingira aharaho bamwe mwitorero kugira ngo twese hatagira abatakara cyangwa se n'uwatakaye agaruke ubona ari nk'urukingo ubona ari nk'umutima w'umushumba ku mubiri wa Kristo yarenze ahari atekereza ku mubiri wa Kristo numva nakangurira umuntu wese wavutse ubwa kabiri ari hano ari kure ibitabo uyu munsi kuri Amazon muzabibona n'ahandi ariko ndashaka duhere hano umuntu wese uri hano rwose ugura iki gitabo nibwo buryo uzarenga boundaries kuko burya iyo umuntu asoma aba impacte twasomye ibitabo by'abakozi b'Imana batandukanye ntitwigeze duhura nabo ugasoma igitabo cya Kenneth Hagin ukumva uri connected kuri anointing ariko ubuzima bwe mu byukuri iyo anointing ni umwuka wera cyangwa imbaraga z'Imana ukumva hari ibintu uhindutse ukumva uzinutswe icyaha uzinutswe ubuzima bumwe wabagamwo mutarahuye wenda utaranamusabye rendezvous wenda atakiriho yaramaze no gutaha ariko ukumva uri connected rero bumwe uburyo bumwe bwo kurenga boundaries kuko twagiye tureba amafilme ngende mu bantu barebaga amafilme kuva kera wenda ntaranakizwa nahereye ndi umwana muto za le nord et le sud ukajya ureba amafilme ya grave ariko ndashaka kukubwiza ukuri nta impact uyu munsi hari ibintu nibuka nkuva simbizi mu mafilme nabonye wenda mu bintu bimwe byiza nagiye njyamo hari ibintu nibagiwe ariko ibitabo nasomye by'abakozi b'Imana ntibiramvamo nagize inyota yo gukorera Imana biturutse mu bitabo by'abakozi b'Imana nagiye nsoma nkavuga ni nka MacPherson the founder of Foursquare ndebye muri Ghost Chambers ya Emmy noneho nkavuga ariko se niba abantu nkaba barakoreye Imana umubyeyi nk'uyu agahagara muri Hollywood why me in Kigali so ukumva hariho connection idasanzwe ndakangura buri muntu wese ushaka kurenga inzitizi ufite akantu harimo yazitiwemo harano pastor yanditse ngo champions ryo ni jambo nkunda cyane n'ukuru zisanguriye champion indeed thank you so much amen mani gumugisha ambassador nange
nagira ngo mvuge ko iki gitabo cya Beyond Boundaries nasanze ari igitabo cyiza cyane. Ni igitabo gisobanura mu buryo bwimbitse icyo kwizera ari cyo faith, imiterere yayo, characteristics. Ukuntu kinanditse rero ni igitabo wumva udashobora gushyira hasi kandi atari story. Ntabwo ari Roma, ubundi Roma niyo usoma ukumva ushaka gukomeza ngo urebe uko birangira. Iki gitabo ni igitabo cy'imfashanyigisho, cyanditse mu buryo bw'imfashanyigisho, ariko kandi urangiza chapter ukumva ushaka kujya ku yindi, ukumva ushaka kujya ku yindi, nubwo wagashobora no gutangirira iki gitabo ushatse ushobora no gutangirira kuri chapter ya 8, ya 7, wagira icyo wigamo kuko ni imfashanyigisho. Rero ni igitabo cyiza cyane, nanjye nakangurira buri mukristo wese. Ariko n'utari umukristo uhora wibaza ngo ariko how do I relate to God bavuga. Tiyo mana bavuga umuntu agira relationship nayo gute. Iki gitabo cyamufasha cyane. Rero abantu bari hano mwese rwose nabankuraja gutaha mu gitahanye, utazanye amafaranga azayashaka kigure muri library za hano kuri Amazon. Ni igitabo cyiza cyane. You will not be disappointed. Amen. Merci beaucoup. Akoze ambassador, Reverend. Reka ubwo abandi bibanze kuri boundaries, yewe nibande kuri grace. Kuko ubundi umenya ari nako binameze, burya buri muntu agira pet topics ze, burya no muri Bibiliya mu bigisha hari utuntu umuntu akunda. Jyewe buriya nkunda grace. Kubera ko iteka ryose iyo utekereje grace, ntushobora gutekereza grace ngo gutekereza Yesu. Nta ubundi burya ibintu byose hari n'igihe njya nicara nka iyo nasenze y'amasengesho muri gande yavugaga, uretse ko arya yabaye rimwe ariko 40 wicaye utaryana nujya kuyakora uzabanza ubaza Imana niba ari yakubwiye kujya kuyakora. Bari iminsi 40 utarya uvayo umeze nk'umuzimu. Kuri iyi myaka maze kugera umenya bitakoroha. Danyeli yageze 21 wenda rimwe nzagerageza ndebe yuko byakunda, ariko icyo nendaga kuvuga si icyo ngicyo. Hari igihe njya mfata amasengesho nkamara umunsi wose muri grace. Ikintu cyo kwicara urya ahantu kuri imbaraga za mbere zibaho ni ukubanza ugatekereza yuko no kuba uriho ni by grace. Nibyo uri byo byose ni by grace. Yabyanditse neza muri kino gitabo, buriya gutekereza grace bivamo gushima. Gushima ukicara ugashima ukareba ibyo wagezeho, wakwibuka ko hari abandi babigerageje bikanga, cyane cyane nkatwe twavukiye muri iki gihugu, ukabona hari abandi mwiganaga bari abahanga ntibemererwa, wowe ucamo hagati bona birakunze, genocide iraza ukabona interahamwe zahagaze imbere y'iwawe, we ntiwapfa abandi barapfa, uricaye aho ngaho uracyahari, ukajya mu gipastori ukabona ibintu byawe birakunda. Hari n'igihe nyambwira abantu rimwe nzandika igitabo cy'amakosa 1000 nakoze mu murimo, Imana ikajya yakosora nyine by grace, ikavuga ngo okay uyu ni ikigoryi ariko ni ikigoryi cyanjye by grace. Rero bituma uhorana uwo mutima ushima, kandi yabyanditse neza buriya no muri marketplace. Bigeze kubibaza Charles Murigande, no muri marketplace umuntu wamaze kwiranda konte yuko ibyo ageraho ni by grace, yabyanditsemo hano muri chapter 1 bimusunikira guca bugufi ukaba humble no muri achievements zawe. Kuko kimwe ngira ngo mu bintu bikomeye cyane muri marketplace ni arrogance ya success, inamanura abantu benshi ikabatura hasi. Ariko kumenya ngo it's by grace, ukaguma muri iyo humility, hanyuma niyo grace. Mu chapter igice cya kabiri cy'iki gitabo ngira ngo nubwira ngo kuri chapter ya part 2 yacyo ivuga cyane cyane kuri service. Buriya na service wenda reka mbigarure muri ya marketplace na service, mbese gukora uretse no gukorera Imana no gukorera igihugu biva muri iyo grace. Kwicara ukavuga ngo ariko niba bangize ministry hari abandi bantu
nk'ibihumbi wenda 300 reka ne kwagira miliyoni hari ibindi bihumbi 300 byashoboraga kuba minister ubwo bantoranijemo I'm going to serve kuko ni by grace hari umuntu ubwira ngo reka ngo buriya ngo barabibonye ko nari wari kize it's by grace byagize gutya gusabiraza by grace uramu rero nibwira yuko hari za verity hari za truth hari amahame dushobora gukura muri izi nyigisho tukayazamura akajya afasha abantu kugira umumaro mu itorero no mu gihugu no mu rugo rwabo n'ahandi hose rero nagira ngo wende icyo ngicyo ari cyo giye ngarukiriza nibanda guko bibanze kuri beyond boundaries ariko giye mvuge kuri grace grace iduhagakiza tugakizwa ku buntu ariko ntiwutuye passive donc agakiza karabonetse katwigisha kureka ibyaha nirari ry'ibyise ariko hirya ikomeje kakanaduhamagarira n'imirimo myiza dutegereje kuzaboneka kwa Yesu Kristo umwami wacu ukaba dynamic kuko wagiriwe neza waba uri muri mwisi nkuko bahita ariko rero twese ubundi niho turi ikibazo kibamo ni nacyo ndangirijeho niyo dichotomization twaremye mbese icyo kintu cyo gutandukanya ngo hari ibyo dukorera mu rusengero nibyo dukorera hanze ubundi igiyewe wo mu rusengero najyewe wo hanze ntibagombye gutandukana kuko nahari ya hanze tuhari dukorera Imana by grace reka rero ngira ngarukiriza aho ngaho kereka wende ufite clarification ushaka kubaza umwe muri twe ubundi mwakoze amen ariko wenda nange nongereho rwose ibi bitabo ntimubisige abazi icyongereza ariko ubwo ndavuga abazi icyongereza kuko hari abatakizi abo ngabo bazategereza igihe bazabishyira mu kinyarwanda anakigurira n'abandi cyangwa bakakigurira abandi bumva bashobora kubikenera ariko nabyo wenda mbonereho nk'umwanditsi nange kuko iyo dileme muri no minsi turayifite dufite generations ebyiri hari abantu batumva icyongereza kandi nibo benshi hari n'abandi bumva icyongereza ku buryo umuntu asigaye yandika abantu bakakubwira ngo se ngo wabyanditse mu cyongereza ngo ko ari cyo twumva ariko watekereza n'abandi batacyumva ugasanga uri muri dilemma rero abimana yahaye impano zo kwandika ngira ngo mureke tujye twiga tubanze twandike mu kinyarwanda cyangwa ubanze mu cyongereza nurangiza ugaruke no mu kinyarwanda ubwo igifaransa nacyo wenda kizageraho nacyo kize mu simbizi ndetse ko mbona kigenda kikendera cyane simbizi ariko ngira ngo ibyo tuzabitekerezeho kuko nzi neza ko nubu tuhamagaye abantu hano ngo ni bangahe batari bugure igitabo kuko batari bwumve icyongereza wabona intuki zizamutse ubwo naho ni challenge nyako ba bishop yo kubwira ngo rero abo mu cyongereza ntibabisige ariko nabi kinyarwanda tubabwire ngo murindire aho bukera ibyanyu biraza murakoze amen munyemerere duhuza ibiganza dukomere imana mashi ku bwaba babyeyi tubashimira kutuganiriza neza tunabemerera nanone kuza gusubira mu myanya yabo amashi menshi mwaca hano